Bakuvugaga. Stone mu ibanga ngo ni umuginga. None se kandi ibyo banyandikiye gufata umuntu, bansuhuza abantu, bansuhuza abantu. Ngwino hano banza uvuge. Hano rero tubazaniye umuntu wari uri ku kibuga bya nyabyo. Stone, umva se, banza uhereza, umva abantu banagiye ngo bari bagukumbuye. Umuntu wari wibereye ku kibuga naduha amakuru. Hano hariho abapolisi gusa, nicyo kibazo. Duha amakuru, duha Hariho amakuru. abareyo se, amakuru ko ari ay'abareyo. Duha amakuru, ntari we wari uri ku kibuga, byari bimeze bite Ngo kwa byari ya bimeze kipe bite ngo ya kipe yawe ngo bigenze y'umweru bite? n'ubururu? Ni ukuvuga ngo ikintu cyo nababwira cyo Ntabwo ko nk'umuntu wabonye match ukuntu Oya, yagenze. bivuge nk'uko tusanze nawe hano turi kugutonora. Ubu ntabwo uca hirya no Iyo hino. bavugaga nabi se ngo babyandike? Twavugaga ko APR na Rayon Sport zirwaye. Oya, icyo navuga cyo, abantu bakunda Kembo rwose bashobora kutagaruka i Kigali vuba, ngo agiye gukomeza mpaka yambuka umupaka, agahinda afite. Ajya gufana iyese Gumamura. Ntumbaze za Gumamuru ze, aho unyuze mu burengerazuba ni mu burasirazuba. Ni hafi Ugiye aho ngaho, ni hafi. Ugiye muri Congo, ugiye muri Tanzania. Ni za Tanzania. Ntajya gufana nyine za Singida, none se arabigira ati. Ariko ngo amakuru ngo ya hafi, ngo ikipe ya Rayon Sport yose barenda kujyana ku butaka butagatifu, Ndakubwiye ngo bagasengera iyitwaga amaguru. Bugesera kapira yakanyuzaga hasi. Abareyo nta kintu mufite pe. Abareba barusindana na Abareyo. Wowe se ki? Wowe ki? Ni wowe ki? APR yo Ariko njyewe ndajya. Ibyo ngibyo bimwe nibyo twababwiraga. Oromide, ku mahanga hari ikintu nshaka ko twivugira witonze, kiracomeka hano. Nakora urukundo mufite. Hano. Oya, bakira hano tukubabwira podcast tugiye gukora. Urumva, ikintu cyo nashaka kuvuga ni iki ngiki, tunacubanze tucyemeranyeho: shampiyona yacu ntabwo ikomeye. We, shampiyona irakomeye. Ntabwo ikomeye. Ariko Ibyo Ntabwo bintu ikomeye. ntabwo ikomeye. Ushingiye ku kigo Umva ko shampiyona ikomeye? Umva ikintu cya mbere cyabayeho cyerekana ko shampiyona yacu idakomeye. Reba match APR itakaje ukuntu zingana, ariko n'ubu iracyari iya kabiri. Iracyari iya kabiri. Nini irakomeye? Ubu rero wasanga ari iya kane. Ndakubwira ngo ubu ngubu ubundi ikintu cyo Reka njyewe mbarebere. Umuntu uzajya ucyura inota rimwe Azajya azajya ayobora anyura kwa icyumweru padiri cyose. Imana imuheshe umugisha, kubera ko rimwe rirahagije. Rimwe irahagije. Ikipe ya mbere ubundi izatwaye igikombe hano, amanota 50 izaba ifite 45. Icyane. Wayicika. Ibyo bintu nibyo bavuga ngo umwataka azaba afite 12 cyangwa 10. Wowe bwira abantu bagukurikiye. Ni ahantu Bwira abantu bagukurikiye. Ariko Oromide, tanga duce impaka kuko nicyo tugiye gukora. Ahubwo ikiganiro cyacu tuzakite mu iki? Hari impaka ngo harya hari urukiko rw'imikino. Hari urubuga rw'imikino. Hari urubuga Hari rw'imikino. urukiko. Hari sport, harya ngo iki? Sport bar, hakaba na sport Ugomba plateau. kuzahita icyayi cya mu gitondo sha. Hakaza na Umureti. Umureti w'umuhanuzi. Ariko ikiganiro cyitwa Umureti cyo mujya muteramo comedy, ariko tutabeshyanyije rwose, uvuye kuri stade usibye Akazi kanjye mba gasoje, ariko ubu ngubu Ugashoje. Ugasoje uteze. Meya ubu ngubu twabaye Tanga inshuti cyane. message. Meya. Meya. Meya w'akarere ka Bugesera nkunda kubi cyane. Okay. Afatiye ngo Bugesera igiye kumakaza. Sinababwiye. Babahashye mbese, meya mwahuye si? Ni meza twahuye. Mbese Bugesera bya ngo mu bafana 20 bayo sinatashye niyanditse ku kalisite kanya akanyenyeri B'ingenzi. barakanda. Baguhange witonze ko urashyiramo. Urumva amafaranga ya leta reka bisaba kunyura muri process, Nyundo azasinyaho agende Numva barotire uzayabona mu baheze. kwa 13 k'umwaka Amakuru mfite, utaha. urumva hari umujene wacu, inshuti yacu, nako ni inshuti yanjye wenda by'umwihariko, bamwita Dinyo. Team manager wa Dinyo yarabyibushye, Dinyo ari gutamira. Dinyo wa Bugesera irakanda. Meya w'akarere ka Bugesera rwose nta kintu bamushinja. Kuko meya w'akarere ka Bugesera ariko iki n'ikibigaragaza kari akarere gusa kari mu burere. Ubu ngubu ubundi banabitekerezaga ko bashobora no kukongera ku mujyi wa Kigali. Bwo na Gasabo. Kuko n'ibibanza byawo ubu ngubu biranahenze Ahubwo nuza kurusha umujyi wa Kigali. Kamonyi. Ariko Romide Ahubwo rero ntabwo basigaye uvuye. bamukandira. Ntatubwire. Bamukandira. Romide. Meya se basigaye bagukandira. Umwandira. Ibi ngibi ni bya bindi twabwiraga dushaka kugira, urumva. Meya wankandire, reka n'Abanyarwanda baze bankandira. Jya hasi nyine ubabwire urimo urihisha. Ah, niba ariko mbona se. Babwire, babwire. Rata mutubwire, icyo kiganiro cyacu tukite ngo iki? Ikiganiro icyo tuzatuvuga si cyacu Tugiye kujya dukora. umva. Tuzacyita mu Umureti. Umureti urahari, umureti urahari, umureti urahari. Ari n'icyayi cya Umureti urahari. Ikiganiro cyitwa Umureti ubundi wari umuntu. Hari na kafe yo kuri nuzi. Oya, urumva babanza urebe Kafe yo ibiganiro kunoza ibiganiro by'imikino bihari n'ibingahe mu Rwanda. Kari byinshi. Tukite ngo iki? APR mu maraso, Bugesera ku mutima. Umva reka Bugesera niyo nkubwire. yacu, umuntu udafana Bugesera ubu rwose Ngo twabipfa. Umva, kanda kuri ra nuzera. Iby'ikiganiro by'ukuntu twabyita. Iyihe? Harya stop. Wasoje segonderi. Cyane. Stone ashobora Mwasoje na kaminuza. Oya, ndaki- Mwabuze izina. Mwabuze Reka numve ikintu cyacu. Izina se- Reka nkubwire ikintu kizaba kirimo hano kugira ngo babone icyo badufasha. Olomide, njye mfa na polisi. Uri umuhashyi, uri umuhashyi. Ntabwo Uri umuhashyi. Mbese ndi umuhashyi? Uri umuhashyi. Uratangiye. Reka Kwanza tumuhane. mwe muri aba ni abahashyi. Aba ni abahashyi. Mbese turabahashyi gute? Wowe uri Rero nkubwire, njyewe iyo ngewe nsitaye nkakomereka Cyane. hava amaraso aza ari umukara n'umweru, ariko mwebwe mutsitaye cyangwa n'umuntu akabanoza, amaraso aza ari umutuku. Ubwo koko Nizanye Zana icyuma tukwere. None se amaraso yanyu Arasohoka asa nk'igeze ya Mushaka polisi. kumbagira kuri live se? Oya, twebwe iyo dutsinzwe tuhita tujya gucunga umutekano, kuko nicyo Wowe dushinzwe. wowe Ni wowe ukuvuga ngo mwebwe rero muri abahashyi, muri ku Oya. Amaraso y'umukara n'umweru. Y'umukara aho se? Ayo ntabwo ari amaraso. Ayo ni amaraso. Abakunzi ba APR, abakunzi ba APR, niba uyu muntu avuze ngo mwebwe yamuganirije, aramubwira ati: "Muhungu wanjye." Yambwiye ngo hari ibindi nabafasha. Ngo mu bana ntunze, mu bana nabyaye bari mu irangamimerere ryanjye, Olomide ngomba kukongeramo, urumva? Mbese Meya agomba kugutekerezaho, ariko ukuntu wabivuze. Kumugira inama ntabwo Oya, wowe ugira Ariko inama ugira inama meya. umuyobozi. Wowe ugira inama meya. Wowe urinde wo kugira inama meya. Wava kwa general ukajya kwa meya, wowe urumva ibintu bingana. Inde? General yewe ni inshuti ya CDS. N'iki gisatsi? Iyo ngaho. N'iki gisatsi n'uru Iyo rusatsi. twahuye ndagatebeza, reka. Dore comment, Ni ibitekerezo Dore comment mfite. hariya. Ngo iki? APR na Rayon nta kintu Kirimo. kirimo. Nta kirimo. Polisi itwara igikombe cyane. Bosco arahiye. Cyane. Bosco arahiye. Ahingira he? Bosco afaniye teze. Ahingira he? Ako Olomide. Marine ngo imaze gukubita, ariko n'undi muntu. Wewe witonze gatoya. Hariya hari umuntu wanditse ngo Tube turetse ka kanyenyeri APR ifite Nta kintu mbaha, reka nta kintu mfite, ntacyo. Reka ndabizi yuko nayo mpamvu ngufana APR ngari ukuntu nagukandiye. APR ikandira se? Kuko Ariko kuko reka twebwe amaze ntabwo amaze uretse ikipe idafite amaze abafana, kubyibuha. ikipe idafite abafana yagukandira ite? Buke. Ni ngo ngwiki? None se ubu wakoze uko wasaza, harimo ikipe Olomide asigaye ajya z'abantu kuri bake. stade. Olomide ajya kuri stade, bamutegereje kurusha abakinnyi ba ekipe. Ndabeshe? Reka niwe ubashimisha. Ni ukuvuga ngo nuko ariko nawe Hari nicyo imodoka utahe- agira, hari Ariko moto ariko ntega. wakirwa neza. Inkweto imaze kunsaziraho. Abafana basigaye baza kubera aho apana ikipe, ahubwo iki ni ikibazo. Ibi bintu reka tubanze tubiganire aha ngaha. Fata, iki si ikibazo. Kuva Olomide, kuva namenya Olomide na Kembo na ba bavugizi bandi banyu, kuva mwatangira kuvugira ari ama ekipe mukabikora nk'akazi, mwateye umwaka amakipe yanyu ntaho akigera. Ni ukuyavuga gutya gusa ngo araje ngo agere, uzi ko Olomide atangaza. None ngiye kugira ngo ubyemere. Ari nubwo aba aryamye mwumva mu cyumba cye ari kugona ngo 3-0, kumbi umuhungu ejo yavuye ahangaha Naratangaje. Reka mbivugire ahangaha kugira ngo babyumve. Olomide, muribuka video twajyaga dukora tumwambika amakanzu ngo ibiki n'ibiki tugasheta? Olomide namutsinze nka kane, ahita ambwira ngo hano hantu nazahapfira. Ntabwo yatsinze. Ukumva? Watsinze kane si rimwe watsinze. Oya, yahoraga Nakubwira, mubwira inshuro zose. Uyu yarabahize si bwo yatsinze. Oya, nakubwira. Yahoraga kugarika. Ntabwo ari ukuvuga ngo inshuro enye tumaze gukina. Hari izi twabetinze ni Ntabwo twigeze gusheta, twashize ibintu twarakoze video tukajya gukora ibintu ngo by'abapfumu, ntabwo ubyibuka? N'abapfumu. Eh. Ndabyibuka se? Ariko se shahu, urumogi Uri uba kumva wanyweye. ngo we gusa ikintu cyo wavuga cyo ari twe dutera amakipe yo mu Rwanda umwaka, twakabaye baratwirukanye cyane cyane, ariko n'abafana bakiza ku kibuga ahubwo naho tuba turi amabuye, tuba twagerageje. Tubanze Mbese ko nkubaze, ubu ari abakinnyi bakina muri APR, akazi bakora nanjye ko nkora, muri bo ninde ukora, ninde wakabaye ari kuvuga ngo ukora ntaka ari udakora ntakarye? Uri ugiye guhemba wakabaye uhemba nde? Akazi bakora nako nkora, ninde ukora buriya? Shampiyona nihera abantu update. Nese wowe wa Akanjye ngakora neza, njyewe niba wambwiye ngo tumira abantu baze kuri stade. Ese burya APR iraguhemba? Ese mama. Ntabwo twari tubizi. Rata, ntabwo nari nzi ko baguhemba. Njyewe nditumirira, none se simbikorera iwanjye? Wipanze akazi. Oya, ntabyo kwipanga akazi, kuko gufana ikipe ntabwo aba arimo akazi. Ariko rero hari ikintu mutatubwiye mwana, mudufashe rata, mudufashe iyi live streaming turashaka gutangira kuyikora vuba aha ngaha kabisa, ubundi tujye tubarabura. Ntabwo twe tuzajya tubabwira ngo muzangaha, ngo mutapinge, mukande screen, ngo mugire mute. Abo se twe. Gusa icyo nanjye nakubwira cyo ni uko ikipe yanyu ya APR na Rayon Sport rwose turazikunda. Njyewe mba nkubwiye, Tunifuza yuko turi kuganira. Cyane. Nujya kumvugira ikipe ubanza ushyire hasi. Cira birarura. Umva, uwo mureba Cira birarura. uwo mureba arimo arasakuza egeka. Aya manota 6 umaze gushyiramo nabwo kubera uriya mwarabu, aya agomba kuvamo. Oya Kuko mfite amakuru uko bagiye kumwirukana. Uriya Mwarabu? Uriya ntabwo yaguma. Ntabwo ajya kuyisenya. Nta n'aho azajya uriya. Ariko si ko wasaze iwacu noneho nicyo kintu APR bayitingira, ntabwo tujya Bano tubembereza. bantu mbabage, bano bantu wabavuga. Abaye bantu Bya 25,000 wabivuga kuri za penalty wazivugaho. Wa Za mugani. penalty, yewe. Wazivuga. Za penalty. Zose. Ariko twabivuga. Wazivuzeho, tubivugeho. Ariko nanone ukuri kwinshi si kwiza. Urumva? Ariko se kira numva nanone. Oya, iyo ni ya myumvire Abumvise bumvise. yo muri APR. Bya 25 by'umufana batanga. Y'umufana. Ariko disi we, umuriro yaraciye disi, ese bazayamuha buriya ra? Indi yakire. Mu Bugesera umufana rwose warihagaritse uwa Bugesera, we yari yasinze wagira ngo Mani, bamwice. reka ndumva nabivuga, ariko reka mbyihorere. Wibivuga. Ntawabintumye, reka mbyihorere. Ariko ibintu by'abafana nabyo bazabisubiramo. Ariko ibintu by'abafana bashaka Bazabisubiremo byo. Reka ndebe no siko nari kubona ahubwo ranking ngo bigeze he. Urutonde ukuntu ruhagaze se? Reka kugira ngo ndebe. Uramenye se bro, ruhagaze gute noneho ra? Ako waretse bakabanza bakatubwira ubundi. Burata mushaka ngo boro yacu tuyite gute? Tuyite gute? Ikiganiro cyacu murumva twakitabiriye. Harimo abantu yo kuza akanya batamenye n'ibyo ari byo, mujye munabibutsa. Tubitangire mbo nk'ibisanzwe. Ni Patino, ni Stone, ni Oromide, ni Imbumbe bamwita Karim Benzema aka Man U cyangwa Real Madrid. Hanyuma ikipe ya Rayon Sport bayikubitiye mu Bugesera. Ni bibi cyane, ongeraho ngo bibi cyane ariko. Bayikubitiye mu Yabonaga Bugesera se? kandi no mu bushize none amakuru mfite, Oromide, Yego. ngo yari ifite posi, ngo niyanawufungaga. Reka. Aba rero sishakira kwaza, singiye kubeshya nanjye simbanga abavandimwe. Ariko nibawufunga. Kuwufunga se ahubwo bari bazi naho Position ntibazi No. n'imyanya yo guhagararamo. Urebe. 45/19. Rayon Sport Iyo ni iya position gatanu, bwa mbere ngenda kandi ni ndayibona. byejo. Yereke bariya nibo babikeneye. Uri kumva? Eh. Rayon Sport ni iya gatanu, ifite 17, ubu barayinyabitse. Kandi ndebe harya bakinaga na Bugesera. Reba imikino Ariko imaze gutsindwa n'ikipe ya nyuma mwana. Bugesera Ya ni kwa nyuma. nyuma. Ngisi si ya 16. Ana rero Kigali ariyo, nawe rero tubeshya, Kigali ni iya 18. Kigali ni iya Aho Kigali niyo igeze. Ino witonde. Kigali si ubundi kwa Abanyamujyi nibo banyuma. Ese reka mbanze inkuru si umaze. Byanyabyo. Aho Kigali ifite ntabwo atari baba bayitandika. Reka tubibare. Shampiyona aka kanya, ceceka, shampiyona aka kanya iramutse irangiye, kugira ngo wumve ibintu ndi gusobanura, shampiyona aka kanya iramutse irangiye, hahita hamanuka AS Kigali, ariko irarimbutse nayo na Rutsiro. Ese Bugesera umva atari iya nyuma kuko izi zaba zagiye? Umva cyaba yamanutse. Nyine yamanze wumvishe. Ubu Bugesera igize Ubwo si umunani. iya nyuma. Bugesera gize 13 ahubwo. 13, yego. Gize 13, Rutsiro 10, AS Kigali 10. Noneho reba APR ikubitwa kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru, wagira ngo ni umuhamagaro. Ndakwiyamye. Inganyije match. Ikipe yacu Kwa kangahe? uretse Ni umukino. iya kabiri. Ni iya 20. kabiri. Nanjye waringaye. Kabiri muranganya nyine, none se ugira ngo natsindwa se? Itatsinzwe. Ni ukuvuga ngo aho ubundi ni Aga gute? nawe nikabya none se. Oramide, oya, twe kuburana ngo tunaburane ibintu. Itatsinzwe bayanganyije. Ubu ni gute wavuga ko izi kipe zitarwaye mu gihe Ntabwo ikipe ya zirwaye. okay, reka tubi ikipe ya 16 Yego. itsinze iya gatanu iyirusha. Ni ukuvuga ngo iya 16 ni ikomeye. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport ifite 20, iyo itsinda yari guhita yegera kuri APR, kuka turebe. Irarwaye, zari kutazinganya. Yari guhita inganya amanota n'igitego, wenda bakareba ngo yatsinze bingahe, yari guhita iba iya kabiri ivuye ku ya gatanu. Iyi kipe y'Abanyarwanda se shahu ko ari ubukombe? Rayon Sport yanyu burya ni ubukombe. Ariko polisi- Ajya amacega yanyu burya ni ibihumbi. Mwese mumenye ko umwanya muzawuvaho. Uwuhe se? Uriya mwanya muzawuvaho. Uzawuva Mwese ukuweho nande? Uzawujyaho. Ukuweho nande ninde uzawujyaho? Garuka. Uzawujyaho ni. Ubu Marine harya Marine uswe yatsinze. Marine ni mbi cyane. Iya kabiri. Noneho kugira ngo ubyemere, Ubu ni iya kabiri y'amanota 20. Kumenya cyo muri ino shampiyona nta kipe ifite umupira nyuma ya Hilal ifite umupira kurenza Irihe? Marine. Arahirari. Ngo ni iyihe? Irihe? Nyuma ya Hilal. Va muri ayo Dore ngayo. ni iya Ariko 10. ya yindi ya mbere bayikuye ku Arahirari ni iya Ariko uzi 10. ko none se imaze gukina imikino ingahe? Ariko wibuke ko Reka nizere ko muri izo ngizo zindi avuze ariyo yareshyize ku ruhande. Marine niyo kipe ya mbere ubu ngubu iri gutera baro ikanyura hasi. Mwayitsinze se? Ntimwayitsinze se? Ntimwayitsinze? Nyine reka njye. Ariko nako ntimwayibye se? Ntimwayibye? Ndakwiyamye. Mwayirebeye icyo bita ngo Ndakwiyamye. Nawe se bagiye Wowe bayiba. ntabwo wize amategeko. Ah, wowe Nta n'ibyo warayize, ushinzwe. wowe warayize, wowe warayize. Nashyizemo igitego cyiza gisukuye kijya mu izamu. Aho Wahawe nyine. Reka nitangira aka message n'ubundi ni ukuvuga ngo iki tuzajya tubikora muri podcast yacu, sibyo? Abakunzi ba Polisi. Rwose mukomeze mudushyigikire. Ntabwo, Abakunzi, singuyu Stone, singuyu. None se Reka twebwe twafana twari. Singuyu mbese. Twari. Ariko wari tuvugishwa ubu nkamwe. Egera hano imbere. Gereka amabwiriza. Ubu se nujya kujya muri Musanze? Agiye kujya muri Bugesera. Oya, rwo ngo jewe Bugesera yakugura. Match itangiye ndi kumwe na Gasogi, ndi kumwe na Ntabwo, Kenisi. ntabwo. Bugesera yakuguze. Agatatu aragiye noneho mana. Umusatsi rwazajya muri Urusatsi ariko. Nyine, Uru rusatsi rw'uyu muhungu sinzi. Uyu musatsi. Sinzi rwose. Ariko umusatsi wanjye mwawihoreye. Noneho nabyutse mbona akora video ngo sinzagaruka kuri stade. Ejo uzaba umubona buretse wumve baro. Uko byagenda kose. Ariko njyewe bitewe n'ukuntu ikipe yanjye iri kumbabaza. Umufana wa Polisi nguri. Uwuhe se? We love. Fred. Okay, reka Fred ni umuhashi. Aha, Fred ni umuhashi. tubyoroshye. Abafana ba APR barimo hano bashyiremo Bigaragaze. bagira gutya. Batayemo imitima y'imikara n'imyeru ariko. Muteme imitima y'umukara n'umweru. Abantu bakunda. Abareyo nabo batema umweru n'ubururu. Batonze, turaje turebe. Na Polisi bajyemo. Oya, uretse. Uretse. Se ikiganiro cyacu ko mugiye kucica tutaranagita. Imikara n'imyeru tubanze tuhitemo hano. Mutemo kabisa. Imikara n'imyeru. Imikara n'imyeru. Amazina yatangiye Mutemo, kuza. mutemo. Mukite basobanukirwe. Basobanukirwa. Aha. Ni sawa cyane. Cyane. Abandi namwe muduhe. DJ Fab, Bugesera yabinkoreye mwana. Njyewe iyo mitima turayikeneye. Umukara n'umweru tubanze Umukara turebe. n'umweru turebe abantu bacu. Umweru, ubururu n'umweru. Urajuse. Umukara n'umweru, umukara n'umweru. Reba ino jezi. Koma n'umweru n'ubururu, koma n'umweru. Umukara n'umweru, ubururu n'umweru. Urabona atari abayobora aha ngaha. Umuntu ubona atari umurwayi, umuntu ugishyiramo ubururu n'umweru. N'undi nguriya. Reba papa. Reba. Ntabwo twe turi babwiye ngo ukande kanda ngo Biba. umukara n'umweru twajya turebe. Umukara n'umweru. Ubururu kuko na Polisi yacu yambara Ni ubururu. Nyiragasazi. Ariko mwebwe ntabwo ari kuriya mwambara. Nyiragasazi wanyu se ko fona kandi n'uwo muri Ni Nyiragasazi ngo murebe nawe nta kibazo. Umukara n'umweru si batatu tumaze kubona. N'indi iraje wowe. Ariko se tereko. Uyu wafana iyihe we? Yewe mama, uyu we ni umuhashyi. Uyu w'imitwe. Bamwita Isa. Kandi umuntu ubura imitima y'imikara n'umweru. Nawe imituku Yandikamo afana iyihe? APR biraryoshye. Uyu w'imituku. Usigaje amasegonda 30. Umukara n'umweru papa. Wababonye? Uyu w'imituku. Reba. Eme ni uwo muri Etincelle. APR wowe. Wamubonye? Umva amasegonda 15. Rofreni. Iyi kipe wowe wayishinze iki wowe? Amasegonda ararangiye tutabeshyanye, abantu tubonye aha ngaha ni nk'icumi. Aracyazamuka ubururu. Bayitonze. Uracyazamuka ubururu. Iyi kipe ntabwo Ubururu bumwe reba du. Ceceka, ceceka. Reba, sinzi imigani imwe. Sinjya uri postinga Reba ikiganiro. APR nizo zuzuyemo. Sinjya uri postinga ikiganiro. Vana ibintu bya pera aho polisi. Tubonye APR nabikora byapfuye. Hanyuma ekipe y'Abanyarwanda Rayon Sport, mutemu ubururu n'umweru, mubanze mukanga Nayo. Cyane. Umunota twagiye. Uwo munota Ubururu n'umweru. N'umweru, ubururu n'umweru. Abaperi mwe muhagaze. APR mwe mureke. Babe barekeye turebe ko Rayon Sport none ni mukanda abantu. Rayon Sport mwigaragaze, mwigaragaze. Rayon Sport twagiye. Twayibonye. Umweru n'ubururu. Rayon Sport twagiye. Bari hehe se, bari hehe? Rayon Sport twagiye. Yewe. Bari umunota. Batatu. Twagiye. Bane. Bane, batanu. Mwokabyara mu ikipe y'Abanyarwanda. Batandatu. Ko muri kwinginga, ko muri kwinginga. Nyamara mufana Rayon, nyamara muri abarero. Turabakunze. Ndebere. FC. Reba n'imikara yibereyemo kandi nababwiye ko bari bitonze. Icyo nkundira abareyo batsinzwe ikipe DJ bayivaho. Fab. Barimo se. Ayivugwaga. Abarekini bakundira. Ntabwo ni Akanya bahise bayitera umugongo. Rayon Sport. Ikipe ni. Bayivuyemo. Twagiye. Abantu 100. Ngabo. Abantu 100 habuzemo abareba byibura 10 barabuze. Nabo nabakwiye kubyemera. Nabo 105 bari aho ngaho. Icyamamare ntabwo. Abantu 100 babuzemo abareyo. Ndamutse mvuze ngo ndagiye. Abantu 100 babuzemo abareyo. Nabo ni abaperi gusa. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mukoze satani isoni, mutwereke abapolisi tuze turebe aha ngaha. Abantu Ariko umunota ndawibarira. Umunota ndawibarira. Umuntu wa polisi. Abantu bafana APR na Rayon ndabasabye mwe mwihangane. Abantu ba APR na Rayon. Nimwandikemo. Ubururu mwe mwitonze. Ubu tugiye kuri polisi. Tugiye kuri polisi. Polisi rero. Polisi kugira ngo bataza kubyitiranya. Bandikemo Baryandikemo polisi. gusa. Bandikemo Mwandikemo Mwandikemo polisi. Noneho polisi. nanjye Eh. nk'umuntu ugiye kuyobora 110. Polisi. Polisi. Abantu bafana polisi ahangaha simwaduhaga umunota umwe, njye polisi mbahaye iminota 2. Abantu bafana polisi by'ukuri atari Reba Oya, polisi, reba polisi, reba polisi polisi, yambaye. areke polisi. Uretse- Rwanda National Police, reba hano. byandikemo. Aragira kabiri. Reba Fred. Bakomeje. Yego polisi zigabaze. Nguyu. Ngiriya. Umuntu uri kubyandika ni umuntu. n'umwe mwitonze. Polisi, Eric. Eric se si polisi? Ni babiri. Aha. Twagiye. Twagiye. Umaze kubona batatu. Umaze kubona batatu. Ni abantu Ariko bafana polisi. urabona ko tumaze kugera Ni abangaba bari kubyandika, ni abapolisi ahubwo. Reba na kamera aha, twagiye. Bane. Ntabwo. Batanu mu Reba rara. Ya ni APR. Barindwi, umunani. Ariko Umunani. DJ Papa byanditsemo kuri Rayon. Buretse. Uyu muntu witwa DJ Papa arandika kuri Rayon, akazamo kuri polisi, nitujya no kuri Marine ndamusangamo. Iryo jwi ntaryo tubaza. N'abasabye. Ari ahantu hose. Reka turikure, reka turikure. Twakomeje. Reba cyane, reba polisi. Ariko akamubwira. Ntabwo polisi irakenye. Umva, reka nkubwire, iyi kipe yanyu irarwaye, iyi kipe irarwaye. Polisi irarwaye, ikipe yayo. Oh, iyi kipe yanyu irarwaye. Ahubwo reka mubaze. Olomide. Wari watangaje utumira. Olomide. Nta bantu bajya bazi. Olomide. Yo. Ubu ya mbere ni iyihe? Si polisi ze by'agateganyo. Oya, Irusha ngahe? Polisi iracyazamuka. Reba, polisi iracyazamuka. Polisi iracyazamuka. Asante sana, asante sana. Polisi hariya Asante sana. iracyazamuka. Oya, Josiane ntazi iyo biva niyo bijya, nta n'umukinnyi n'umwe aza muri polisi. Oya. Ikintu nababwiye cy'impamvu polisi ari iya mbere, umunsi we n'umuntu nabakeka. Ubwo yagoye amanota. APR ntabwo mu mikino ibanza 10 ya mbere Reba, igize ari iya Ahubwo mbere. polisi ifite abafana. Fo. Reba rara hano wa PRFC, uyu mwana ntajya abura ku kibuga. Rarasura muzi. Jaja kandi ni umwana wanjye. Ufite umwana. Yego. Abakeka si bose. APR. Umaze kubona impamvu Olomide Polisi nziza. Olomide ntabwo akunda ekipe. Ndakwiyamye. Akunde. Dore wa murenge uretse mwene mama ageze Olomide, mumukure kuri live icyo gicucu umuntu cyanyirukanye ma yo oh. Kemba ageze. Manura abantu. Kemburiye. Gereka mwereke. Ariko amakuru mfite Ikintu ni uko Kembo yateze imodoka ngo yahise atega imodoka ijya ku butaka No, stop. butagatifu ngo bari Nyaruguru. Ikintu nababwira cyo noneho, njya mu Bugesera hari ikiraro nanyuzeho, abantu b'inkwakuzi nibo bakizi. Cyane, Nyabarongo. Cya kintu cya Nyabarongo. Ariya rero muzi ko iwabo ngo batagize uti Ngo batimutse. Ajye gukora iki mwana wa mama, aka karembo ndakagutuye. Twagiye akumveho gake mu cyagiye. Uzi ko iwabo batangiye gufanira mu Bugesera. Uzi ko umurera atikosoye ubugira kabiri, bwa mbere bamucapiyeyo yitwaza Ako intoki. nta mabuye Yo. batewe. Batuye ibyatsi Reka ngo biryoshye, ibyatsi barabipfuragura babifata mu Iyi ntoki. ndirimbo tugiye kuyanterpreta ahubwo wumve noneho icyo bita akajagari mufite. Uzi ko gifana APR.